ijambo bageze ku musozi moriya isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye ni umwanya w'ijambo ry'imana kuri radiyo ijwi ry'ibyiringiro mwese abateze amatwi radiyo ijwi ry'ibyiringiro turabaramukije mu izina ry'umukunzi wacu Yesu yasukirisito mureke dufatanye gushimira imana ubutumwa bw'ihumure yatwoherereje muri iki cyumweru cy'amateraniro makuru dusohoza uyu munsi ibunyujije mu bagaragu n’abaja bayo ndabifuriza mwese kwakira umugisha w'imana ukomoka mu ijambo ryayo yatugeneye uyu munsi muri kumwe n'umuvandimwe wanyu pasitoro rutaganzwa leonidas mbere y'uko dutangira reka twiragize imana dusenga mu rurimi rwacu kandi mu wacu turi imbere yawe twifuza ko utwuzura kugira ngo tubone uko dusobanukirwa n'ubushake bwawe bugaragarira mu ijambo ryawe turagusaba muri uyu mwanya kugira ngo imbaraga y'umwanzi ihezwe imbaraga y'umwuka wera ariyo yuzura imitima y'abana bawe bose baguteze amatwi tubigusabye mu izina rya yesu umutwe w'ikigisho uravuga ngo ntibazakorwa n'isoni iyo wumva amagambo nk'aya ni amagambo agushimisha kuko wumva ko hari ibyiringiro ku bantu bamwe na bamwe bitewe n'uko babayeho bibiriya iduhingiro z'abantu batigeze bakorwa n'isoni kandi ibyo bikaba biterwa n'uko bahagaze mu mugabane mwiza hari ikintu muri byose kidakwiriye kwirengagizwa na hato icyo kandi nicyo cyonyine kibasha gutuma uruhande urimo rugaragara neza kandi ku musozo ntuzakorwe n'isoni icyo nicyo nita kwizera mu baheburayo igice cya cumi na kimwe tuhasanga urutonde rw'abantu bizeye imana kandi bakiringira imana mu bihe bitandukanye mu bibazo bitandukanye no mu mibereho itandukanye ariko abo bose nubwo bagaragaye nk'ibishungero ntabwo bigeze bakorwa n'isoni ntabwo ari abo bibiriya ivuga gusa hari benshi batanditswe kuri urwo rutonde rw'abantu ariko mu buryo bugaragara batazakorwa n’isoni ku gihe christian yose azabagarutse aba babayeho imibereho iruhije baranzwe no kubabara bagiriwe ishyari abandi barakubiswe abandi baricwa ariko bakomeje kunamba ku n’ubwo byabaga bimeze bityo kuko bari bazi aho bava naho bajya iyo usoma bibiriya uhereye mu gitabo cy'itangiriro uhasanga igitekerezo cya beri mwenadamu aberi wazize ko yubashye imana kandi abihorwa na mukuru we kayini ariko nubwo byagenze bityo akavuzwa ubuzima buzima akiri umusore ndagira ngo mbabwire ko ari ku rutonde rw'abantu batazakorwa n'isoni kuko tubisoma mu mubaheburayo igice cya cumi na kimwe ku murongo waho wa kane iyo usoma mu itangiriro uranezerwa ugashimishwa n'imibereho ya aberi Abeli rero ari mu bantu batazakorwa n'isoni ntabwo ari we gusa hari benshi nk'uko urwo rutonde ruri n'ubwo bose tutaza kubavugaho ariko turagira abo dukomeza kuvugaho twerekana n'urugero rwabo rwiza badusigiye nk'abizera iyo usomye ku murongo wa karindwi uhasanga noa wabwirije ubutumwa anubaka inguge mu gihe cy'imyaka ijana na makumyabiri asekwa Akwenwa yitwa amazina mabi yose ariko imana yaje kumugaragaza ngo ukiranuka mu gihe cye mu gitabo kitangirije igice cya karindwi umurongo wa mbere niho imana yavuze iti injirana mu nkuge n'abo umuryango wawe wose kuko ari wewo wagaragaye ngo ukiranuka intoki wagendanye n'imana imyaka magana atatu mu gihe ubuyobe bwarushagaho kwiyongera ndetse umwanditsi kandi umuja w'imana madamu wayiti yavuze yuko yakundaga kwitarura aho yabaga akajya mu misozi miremire kujya gusenga imana kuko aho yari ari hatagaragaraga neza ibi byanejeje imana imana imujyana mu ijoro adapfuye nk'uko dusoma mu gitabo cy'itangiriro igice cya gatanu umurongo wa makumyabiri na kane hari benshi dusoma dusoma yosefu urugero ku basore wanze guhemukira imana kandi imana yaramurinze nubwo yashyizwe muri gereza akamaramo imyaka itatu imana ishimwe ko kubwo kuba inyangamugayo kubwo kuba indahemuka ku mmana igihe gikwiriye kigeze yajya kuvanwa muri gereza ahubwo agirwa minisitiri w'intebe w'igihugu cy'igihangange cyariho muri icyo gihe cya misiri ariko ibanga ryatumye adakorwa n'isoni nanone nuko yabanaga n'imana nk'uko dusoma muri kiriya gice cya mirongo itatu n'icyenda cy'itangiriro dusoma benshi iyo dusomye igitekerezo cya yobu yobu wari umukiranutsi kandi washimwaga n'imana ndetse kugezaho imana yamuratiye satani yobu yahagaze mu ruhande rwiza ahesha imana icyubahiro n'igihe yari yatswe ibye byose ndetse akagera igihe n'umugore amubwira ko yakwihakana imana akipfira kugeza n'aho n'inshuti zamwubahaga zamutinyaga zajya kumusura zitangira kumutekereza uko atari ndetse babona yuko yaziraga gukiranirwa bageze igihe bamureba nabi bageze igihe bamwisekera ariko ndagira ngo mbabwire ko uyu mugaragu w'imana wari waramenye imana yaje kuvuga amagambo ari mu gice cya cumi na gatatu ku murongo wa cumi na gatanu aho yababwiye ati naho yanyica napfa nyiringira ati nubwo bimeze bityo inzira zanjye nzazikomeza imbere yayo ndetse yaje kuvuga ati kuko ari nta muntu uhakana imana uzaza imbere yayo yobu ari mu batazakorwa n'isoni yobu ni urugero rwiza n'icyitegererezo cyiza umuhanuzi haba kuki wahanuye nawe mu gihe gikomeye ndetse mu gihe abantu batashakaga kuba mu ruhande rw'imana bitewe n'ibyo bararikiye haba kuki yaje gukoresha imvugo yerekana kwizera yerekana kumenya imana no kuyikomeraho aho yavuze mu gice cya gatatu ku murongo waho wa cumi na karindwi kugeza uwa cumi n'umunani aho yavuze ati naho umutintu utatoha ninzabibu ntizere imbuto bagahingira ubusa imyerayo n'imirima ntiye imyaka n'intama zigashyira mu rugo namashyo akabura mu biraro nta kabuza ko nishimana uwiteka nkanezererwa mu mana y'agakiza kanya abantu benshi bagira inzitwazo yuko iyi bizinesi zabo zitagenda neza yuko umutungo yabo iyigabanutse yuko abari ku mirimo iyo ihagaze nkuko tubibona muri iki gihe cya korona vayirosi ndagira ngo mbabwire ko nta mpamvu iyo ari yo yose yarikwiriye gutuma umuntu areka imana kuko n'ubundi uriho kubw'imana kandi kureka imana ntabwo bitanga ubwishingizi kureka imana bitera akaga kureka imana bijyana umuntu mu bwihebe ni byiza rero yuko umuntu akomeza kwizirika ku imana kuko iyi imana ntihemuka dukomeza gusoma muri bibiliya igitekerezo cya daniyeli na bagenzi be bahagarariye imana iba buroni bayibera abahamya imyaka yose bamazeyo kandi imana yabanye nabo ibarokora mu byago byabo byose aba basore uko ari batatu sa meshaki na be bajugunywe mu tanura ry'umuriro bibiri yayiduhamiriza yuko uwo muriro wari wenyegejwe inshuro ndwi ku itegeko ry'umwami ntacyo wigeze ubatwara kuko igihe babajugunyagamo Umwami wacu yari yabatanzemo ku buryo ntacyo bigeze baba yabagaragaje nk'abayo bituma badakorwa n'isoni ahubwo biba amendeze kugira ngo niba neza abashe guhamya imana ya israel nk'imana nyakuri mu gihe yari yabanje kubakanga babwira yuko nta mwana ibasha kubakiza amaboko ye daniel wari nyangamugayo cyane wakoranye n'abami b'ibaburoni akagera n'igihe cy'ingoma y’abamedi n'abaperesi yajya kugirirwa ishyari kuko yari agizwe umutegetsi mukuru agirirwa ishyari na’ bagenzi be bakora ibishoboka byose kugira ngo barebe ko bamwicisha kandi ntacyo bamuregaga bavuze yuko nta handi bamuhera uretse ku mana ye ariko daniel ntiyigeze areka imana kugeza igihe bamujugunye mu rwobo rw'intare nizo ntare ntizamurya kuko imana yari kumwe nabo kubana n'imana nibwo bwishingizi bukomeye ku bana n'imana niko kurindwa kuzuye nicyo kintu cyonyine kibasha gutuma umuntu adakorwa n'isoni nicyo gituma nifuriza data na mushiki wanjye mwese mu nteza amatwi yuko dukwiriye gusaba imana kugira ngo ijye uduhe imbaraga iduhe n'ubwenge bwo gukomeza kuyinambaho n'ubwo ibintu byahinduka twebwe se abasohoreweho n'imperuka ibyacu bimeze biti benshi muri twe baracogoye abandi bagenda basubira inyuma bava mu byizerwa bamwe bagize gushidikanya abandi nanone baranzwe n'uko bakururwa n'iby'isi kandi nabyo bitazabaho igihe kirekire ni byo ibihe turimo ni ibihe bibi kandi biruhije ariko iki ni cyo gihe cyo kwizera iki nicyo gihe cyo guhamya kwizera kwacu iki nicyo gihe cyo guhagarara cho guha mu masezerano y'imana kuko imana, imana idahinduka mu rwandiko rwandikiwe abaheburayo mu gice cya kabiri murongo wa mbere haravuga ngo nicyo gituma dukwiriye kurushaho kugira umwete wo kwita ku byo twumvise kugira ngo tudatembanwa tukabivamo bavandimwe iki ntabwo ari igihe cyo kuva mu byizerwa iki ntabwo ari igihe cyo kureka amahame twizeraga uburyo abantu bamwe babihendahenda bamwe bakavuga batari ko iyo mana kwitigaragaza abandi bakavuga batese insengero ko zafunzwe ndagira ngo mbibutse ko iki ni cyo gihe cyo guhagararira imana kandi tugahagarara nk'inyangamugayo zamenya imana ku buryo n'abisi babona yuko nubwo ibintu bitagenda neza ariko abantu b'imana bakiriho kandi abana b'imana bagihagaze mu mwanya wabo dukwiriye guhagarara kigabo tukomotana n'imana yacu bamwe bavuga ngo insengero zarafunzwe ndagira ngo mbibutse ko ijuru rirakinguye kandi imana yacu irahari kandi ni nzima iyo mana ntiyigeze ihinduka kandi ntizigere inahinduka igihe ngiki turimo gisaba kwizera imana tukizera ijambo ryayo tugatuza kandi tugategereza imana yacu idatsindwa mu gitabo cy'umuhano Yesaya ibice mirongo itatu umurongo wa cumi na gatanu hari amagambo meza avuga ngo uwiteka imana uwera wa israel yavuze ati nimugaruka mu gatuza muzakizwa mu ituze no mu byiringiro nimwo muzaherwa imbaraga ariko mwaranze iki ntabwo ari igihe cyo kunanirwa gutuza iki ntabwo ari igihe cyo kubura ibyiringiro kuko urugamba ruri hafi kurangira ndasabira mwene data na mushiki wanjye mwese muteze amatwi kugira ngo dusabe imana kudushoboza kuyigarukira no gutuza tugakizwa kandi muri iryo tuze niho imana izaduhera ibyiringiro kandi ni tuzaherwa imbaraga dukwiriye rero kuba maso kuko imiyaga ituruka hirya no hino ikura bamwe mu itorero twari dukwiriye kuyamaganira kure tugahagararira imana yacu kuko ni imana nzima kandi n'imana y'ibihe byose n'ubwo ibihe biruhije imana yacu yasezeranye ko izakomeza kubana natwe kandi yasezeranye ko imbaraga zayo zizakomeza kutubera byose mu gitabo cy'umwana Yeremiya mu gice cya cumi umurongo wa cumi hari amagambo avuga ngo ariko uwiteka imana ni we mana nyamana ni imana ihoraho ni umwami w'ibihe byose isi itigiswa n'uburakari bwayo kandi amahanga ntabasha kwihanganira umujinya wayo bavandimwe imana yacu twizera imana ya bibiriya niyo mana nyamana tureke izindi abantu benshi bagana bibwira ko hari icyo zibagezaho ariko ndagira ngo baba batakaje igihe cyabo ndabwo abantu biyeguriye imana bakizera ijambo ryayo bakagendana nayo bazakorwa n'isoni ibyo dufite ubwishingizi n'ingero nyinshi muri bibiriya ndetse iyo dufashe urugero rw'intumwa za yesu rwaba abigishwa babanye nawe imyaka itatu n'igice gusa uretse yuda y'uwudayisikariyote wagambaniye umwami we intumwa za yesu zahuye n'ibihe bibi ziricwa ariko ntabwo bigeze bahakana imana kandi ku musozo babikiye ubugingo ugingo buhoraho muribuka ko bamwe bagiye bababamba babacuritse nubwo bari abanyantege nge nkatwe ariko bakomeje guhagarira imana kandi bayihesha icyubahiro hari amasezerano aduhumuriza twahawe n'imana abayishingikirizaho azabakomeza muri zaburiya makumyabiri na gatanu umurongo wa gatatu haravuga ngo siko bizaba mu bagutegereza ntawe uzakorwa n'isoni abava mu isezerano ari nta mpamvu nibo bazakorwa n'isoni mureke twe kuva mu masezerano y'imana yacu amasezerano y'ukuri amasezerano adahinduka twe kuzakorwa n'isoni iki si cyo gihe cyo kureka imana bavandimwe kandi urugamba ruri hafi kurangira twe kujarajaza ubwenge ahubwo duhanga amaso imana idahemuka mu gitabo cy’umuhanuzi yesaya hari isezerano nkunda mu gice cya mirongo itanu ku murongo wa karindwi haravuga ngo kuko umwami imana izatabara nicyo gituma ntamwara nicyo gitumye nkomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni icyapa ngo buri muntu wese muri twe yongere kwizera kandi agire ibyiringiro yuko abanamba ku imana batazakorwa n'isoni umuhimbye w'indirimbo ijana na mirongo itandatu na karindwi igice kimwe kivuga ngo unamba ku mwana ntizamuhemukira bavandimwe imana yacu ndihemuka uwiteka ni igihome kidukingira kandi n'umutabazi wacu ni n'umufasha wacu utabura kuboneka mu byago n'amakuba nk'uko muri za buriya mirongo ine na gatandatu hatubwira abantu bamwe bararikiye ubutunzi icyubahiro no kurama ibyo byatwaye imitima ya benshi ariko ndagira ngomba bwire ko gutunga cyangwa se kugira icyubahiro cyangwa se kugira ubuzima udafite imana uba ukorera mu gihombo gikomeye cyane ubu wagira ubwo bwo bwose butari mu imana buba buhindutse igihombo icyubahiro wagira kitari mu imana igihe kiragera kigahinduka igisuzuguriro amagara mazima wagira udafite imana igihe kiragera ugapfa ariko ufite imana ndagira ngo mbabwire ko afite ubwishingizi bw'ubugingo buhoraho kandi afite ubwishingizi bwo kuzaragwa byose ibyo byatwaye imitima ya benshi ariko ijambo ry'imana na none ritubwira ko uwicisha bugufi akubaha uwiteka ingororano ye n’ubukire n'icyubahiro n'ubugingo byabirinda bisi bararikira abubaha imana imana irabiba ateganirije nicyo gituma dukwiriye kunamba ku mana naho abandi bo bazakorwa n'isuri ubuzima bwa none buteye ubwoba ariko muhumure dufite imana ikomeye abantu benshi barangwa n'ubwoba abantu benshi batekereza ahazaza habo abantu benshi bareba imbere bagasa n'aho nta mucyo ugaragarayo ariko ndagira ngo mbibutse iri sezerano imana yahaye umugaragu wayo dawidi aza kuvuga aya magambo ari muri za buriya mirongo itanu na gatandatu amagambo nkunda cyane avuga ati uko ntinya kose nza mureke twiringire imana yacu kuko izatubera byose imana izatubera ubugingo imana izatubera ubutunzi imana izaduhesha icyubahiro kuko nta gisuzuguriro kiboneka ku bantu bubaha imana n'ubwo bagaragara nk'ibishungero ku bisi ariko mu maso y'ijuru aba ari abanyacyubahiro muri za buri ijana na cumi n'umunani umurongo wa munani n'uwa cyenda haravuga ngo guhungira ku witeka kugira umumaro kuruta kwiringira abantu ndetse guhungira ku witeka kugira umumaro kuruta kwiringira abakomeye bavandimwe kandi nshuti zahangendagira ngo mbabwire ko kwisunga imana biruta kwisunga undi uwo ari we wese nubwo yaba akomeye ate ariko ntazahoraho ni umwe paul wabuze amagambo meza aho atugira inama

gukorera imana ukiranuka nicyo kintu kinezeza imana kuruta ibindi ibyo ari byo byose ubunyangamugayo bwawe mu murimo uguhesha imana icyubahiro kwawe uguhesha imana icyubahiro mu muryango wawe ukwigisha abana bawe kurushaho kuba mu ruhande rw'imana niwo murage mwiza ushobora kubaha kuruta kubaha ibindi ab'isi bose bahanze amaso paul rero ati mukomere mutanyeganyega murushaho iteka gukora imirimo y'umwami wacu abatorewe gukorera imana abahamagariwe gukorera imana ndabararikira mwese gukora imirimo y'umwami wacu dukiranutse kandi duhagaze mu ruhande rwayo kuko ntabwo tuzakorwa n'isoni mureke tugundire amasezerano y'imana kandi aya masezerano ntahinduka umwami wacu Yesu yasukirisito mbere y'uko asubira mu ijuru yatanze isezerano nakwita ko rikomeye ku masezerano yose dusoma muri bibiriya aho yavuze ati rimuhagarike imitima yanyu mwizere imana nanjye mwinyizere mu rugo rwa data harimo amazu menshi yaba adahari mbaba mbabwiye kuko ngiye kubategurira ahanyu kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka mbajyane iwange ngo ahonde namwe muzabeyo kuzabana na yesu niko kuzambikwa icyubahiro tutabasha kubona uko dusobanuza indimi zacu niko kuzaba umukire utabasha kugeneranya n'abari ku isi niko kuzahabwa ubuzima tutabasha kubonera kuri iyi si ndagira ngo nifurize buri muntu wese kujya azirikanira isezerano kandi ibihe byose rikumvikanira mu mutima we akarikomeraho muhumure bavandimwe muhumure inshuti zanjye ntituzakorwe n'isoni gusa twizere imana kandi dukomere ku masezerano yayo dusenge data wa twese udukunda cyane uri mu ijuru turi mu gihe abantu benshi babuyerezwa n'iby'iyi si turagusaba kugira ngo mwana uduhe gushikama ku masezerano yawe ijambo ryawe ryaduha ishuri abantu benshi bakunambyeho kandi ntibazakorwa n'iso mu gihe kiriso Yesu uzabugarutse nta kindi cyo kwiringira kuri iyi si kikiriho uretse kwiringira imana gusa dushoboze kuba ari wowe dutunga mu buzima bwacu uba umugabane w'imibereho yacu kuva uyu munsi kugeza igihe uzagarukira tubikwambaje tubikwingingira mu izina ry'umwami wacu Yesu yosikirisito bageze ku musozi moriya isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa n'ubwo ari we byari bigendereye uwo wari umwanya w'ijambo ry'imana kuri radiyo izwi ry'ibyiringiro